Ndabasuhuje, yewe mbahaye n'ikaze mwe mwese mudahwema gukurikirana ndetse no kumva Taifa Rwanda umunsi ku munsi. Kuri uyu wa none, ku itariki 22 Gicurasi 2026, Urukiko Rwisumbuye rwa Nyarugenge rwakatiye Shime Arnaud wamenyekanye nka DJ Toxxyk mu kuvanga imiziki ndetse n'indi mirimo itandukanye, by'umwihariko ifite aho ihurira n'imyidagaduro, igifungo cy'umwaka n'amezi 6 ndetse no kwishyura ihazabu ya 1,050,000 by'amafaranga y'u Rwanda nyuma yo guhamwa n'ibyaha byose yashinjwaga. Ibi byaha kandi ni ibyaha byiganjemo kuba yaragonze umuntu ku bushake, ndetse yewe akanagerageza no guhunga ubutabera. Iki cyaha cyabaye mu mezi ashize, aho DJ yaravuye ku kazi mu masaha ya nijoro, hanyuma avuye mu kazi ahura n'umupolisi, maze amuhagaritse yanga gukurikiza amabwiriza, hanyuma aramugonga amunyura hejuru, birangira umupolisi ahasize ubuzima. DJ Toxxyk nawe ahita akomeza aratwara, hanyuma iyo modoka yaratwaye agerageza kuyivana mu mujyi wa Kigali, ari kugenda ayihungisha yerekeza mu ntara z'uburengerazuba. Ageze mu karere ka Karongi ashaka ahantu arara kuko byari mu masaha y'igikerere. Hanyuma amaze gufata aho arara, birumvikana neza ko yagombaga gucumbura akabyuka agenda. Inzego z'iperereza zagomeje guperereza neza, kubera yuko akimara kugonga uyu mupolisi purake ze zarafashwe. Zimaze gufatwa zoherezwa mu rwego rw'ubugenzuzi cyangwa se mu rwego rw'iperereza. Ahangaha yatangiye gushakishwa ndetse no kuba bamenya ahantu aherereye. Mu bugenzuzi bakoze iperereza, hanyuma basanga DJ Toxxyk aherereye mu karere ka Karongi. Birumvikana neza ko yagombaga gutoroka akareba ko yajya kure, kuko mu gihe yafatwaga byagaragaje neza ko yari ari kwerekeza mu gihugu cya Kongo, cyangwa se yagombaga guca muri Rusizi hanyuma agahinguka muri Kongo. DJ Toxxyk kandi mu minsi yashize yaje kuba arekurwa by'agateganyo, hanyuma aza hanze yumva ko byarangiye, gusa amategeko agira ibyayo. Nshuti bakunzi mudasaba gukurikirana amakuru y'ibiganiro byacu, nimba uri mushyashya hano wisanze, ni Taifa Rwanda, komeza udukurikirane ubane natwe umunsi ku wundi. Njye nitwa Eliza Taifa, ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.